izina rya Yesu Kristo, amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese bibane namwe. Muri uyu mugoroba nejejwe no kubana namwe kugira ngo dusangire kuri iri jambo rivuga ku mbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana. Mbere y'uko tujya mbere muri iri jambo, reka tubanze turirimbe gato kuri iyi ndirimbo. Nitumara kuririmba dusenge, maze twinjire mu ijambo ryayo. Reka turirimbe iyi ndirimbo ivuga ngo nimbona amahoro yomboka mu ruzi. Amen. Tebutsa umunsi uzagarukiraho maze twijyanire mu bwami bwawe. Amen. Mami tebutsa umunsi uzagarukaho ubw'ibicu bizarundwa Imana ivuzwe umwami amanuke ninguwe neza mu mutima. Ishimwe icyubahiro no guhimbazwa n'ibi byawe iteka ryose. Tugushimiye ko wabanye natwe kuva twava mu nda za ba mama, katurinda kugeza uyu munsi wa none. Ishimwe n'icyubahiro no guhimbazwa n'ibi byawe iteka ryose. Tugushimiye kandi yuko watugiriye neza ubwo twarabo kurimbuka tuzi ibyaha n'ibicumuro byacu. Kemera gutanga Yesu Kristo kugira ngo aze aducungure. Turabigushimiye nanone uhabwe icyubahiro nyaguhora ku ngoma. Umwanya nk'uyu tugiye kwiga ijambo ryawe,
ndakwinginze ngo ubanze weze imitima yacu, ubanze weze intekerezo zacu, uduhe guturiza imbere yawe kugira ngo twumve uvugana n'imitima yacu. Data ushobora byose, twishyize mu maboko yawe, twishyize mu biganza byawe ngo twigishwe nawe. Wagura ubwenge bwacu, utwungura ubwenge, Mwuka Wera akorane n'imitima yacu, akorane n'ubugingo bwacu, ducyashye imikorere yose y'umwijima mu izina rya Yesu. Ingabo z'umwanzi zitsindwe, Yesu Kristo be muri twe, natwe turusheho kuba imbere yawe dutuje. Urakoze kumvishe gusenga kwacu, utuyobore no muri iyi gahunda, kuko tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Tunejejwe n'uko iduhaye andi mahirwe, na mahirwe atangaje ataboneka kuri buri wese, nyamara njye nawe tuyabonye. Mureke twe kuyapfusha ubusa, nimureke dutekereze neza kandi twongere tuganire ku mbaraga z'Imana yacu. Iyo turebye mu batubanjirije, hagendaga haboneka imbaraga z'Imana zigakora mu buryo budasanzwe, ndetse izo mbaraga zigakora ku buryo abantu bose babimenya, bakamenya ko hari Imana igira neza. Ikibazo ni iki? Mbese ni uko Imana itakizifite? Oya, ahubwo ushobora gusanga kuri twe ari twe dusa naho duhugiranye. Iyo dusoma ijambo ry'Imana mu itangiriro igice cyawo cya 18 umurongo wa 14, hari amagambo Uwiteka yibariza avuga ati, mbese hari ikinanira Uwiteka? Mu gihe gishyizweho, iki gihe cy'umwaka nikigaruka, nzakugarukaho Sara abyare umuhungu. Iri ni isezerano Uwiteka yongeye kwibutsa Aburahamu, maze aramubaza ati, Aburahamu, mbese hari ikinanira Uwiteka? Nuko Uwiteka amuha isezerano ry'uko umwaka wagombaga gukurikiraho nk'icyo gihe umugore we Sara wari umaze kugera mu gihe cy'izabukuru, wari umaze kugera mu gihe cyo gucura, Uwiteka amuha isezerano ngo nta kinanira Imana. Niyo mpamvu nubwo ubona umugore wawe yacuze, ariko umwaka ukurikiyeho nk'iki gihe umugore wawe azasama, maze akubyarira umwana w'umuhungu. Haleluya. Uwiteka arongera akatubaza ati, mbese koko hari ikinanira Imana? Nshuti yanjye muvandimwe, ongera ubitekerezeho, ese koko hari ikinanira Imana? Igihe kimwe ubwo Abisiraheli barimo bava mu buretwa mu bubata bwa Egiputa, Uwiteka yabanye nabo. Nuko ubwo bageraga ku nyanja itukura, bitegereje hino babura aho baca, barebye ruguru basanga ni imisozi miremire ikomeye, barebye n'inyuma babona ingabo za Farawo zirabakurikiye, maze batangira kurira. Barebye abana babo ukuntu izo ngabo zendaga kubatsinda, aho bumva bagize ubwoba ndetse barahangayika bikomeye. Nuko Mose atakambira Uwiteka. Nuko ubwo yari ari gutakambira Uwiteka Imana, Uwiteka aramwibutsa yuko yamuhaye isezerano rikomeye. Nuko Uwiteka yuzuza amagambo akomeye kandi aryoshye mu kanwa ka Mose, aramubwira ati, Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Nimureke duturize imbere y'Imana mu gihe gisa nk'iki ngiki, nimureke twicecekere maze dutuze, dutakambira Imana yacu, twe kuboroga, twe gukuka imitima, ahubwo dutakambira Imana yacu, kuko ni Imana ifite igisubizo, ni Imana ifite kugira neza, ni Imana idafite kugira neza gusa, ahubwo ni Imana ifite imbaraga n'ububasha, ifite ubushobozi buhambaye cyane. Nimureke natwe muri umwanya mu gihe nk'iki ngiki tube imbere y'Imana, duturize imbere yayo, maze turebe ngo Imana iri bwikorere ibikomeye. Imana iri bwikorere ibikomeye. Ni ukuri Yobu na ubwo yaramaze kugera mu kaga gakomeye cyane,
agapfusha abana be ndetse ibibazo bikamubaho byinshi ndetse n'inshuti ze zigatangira kumuvaho indwara zikamwoga runono. Yakomeje gutaka mbere Uwiteka, maze yageze muri igice cya 42 cya Yobu, umurongo wa kabiri. Yobu aravuga ati, nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Erega koko Yobu yarahamije ati, nzi yuko, abwira Imana ati, nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Nuko Yobu muri kiriya gihe nuko ashumbushwa, ahabwa ibyo yari abuze ndetse ahabwa byinshi, akubirwa inshuro nyinshi kuko yari yiringiye Imana. Ijambo ry'Imana mu Baroma igice cyaho cya 8 umurongo waho 31 n'uwa 32 niho havuga ngo, none se ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ntawe. Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izaburite kumuduhana n'ibindi byose? Nshuti zanjye, mbese koko aho si twe dufite ikibazo imbere y'Imana? Pawulo ayobowe n'umwuka w'Imana, nuko Pawulo ayobowe n'umwuka w'Imana aravuga ati, mbese noneho tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yava he? Umubisha wacu ninde? Ese koko nawe Imana iri mu ruhande rwawe? Igisubizo ni yego, Imana iri mu ruhande rwawe. Ahubwo ikibazo ndi bukubaze, mbese wowe uri mu ruhande rw'Imana? Niba uri mu ruhande rw'Imana, menya ko n'Imana iri mu ruhande rwawe. Ikibazo rero ni iki? Pawulo yibazaga ati, mbese niba Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? Arakomeza aravuga ati, mbese itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, ikamutanga kwemera kuba ikivume ngo abambwe ku musaraba, mbese iyo yakoze ibyo izaburite kumuduhana n'ibindi byose? Reka tuganire gusa ku bitekerezo bibiri. Kimwe kiraboneka mu gitabo cya kabiri cy'Abami mu gice cyaho cya 20, turahera ku murongo wa mbere. Ingorane tujya tugira, intambara tujya tugira, si twe ba mbere bazigize. Ibibazo duhura nabyo ku manywa n'ijoro, si twe ba mbere tubigize. Nta nubwo ari wowe wa mbere ubigize, ariko se wowe iyo uhuye n'ibibazo ugahura n'intambara udashobora kwirwanirira, ukora iki? Cyangwa se njyewe nkora iki kugira ngo nshobore kuva muri izo ngorane? Nkora iki kugira ngo mve muri ayo makuba akomeye? Reka tuze tubisome mu rwa kabiri igice cyaho cya 20, turahera ku murongo waho wa mbere. Turabona umwami Yehoshafati uko yabyitwayemo igihe yari ageze mu bibazo bikomeye, igihe yari ageze mu kigeragezo gikomeye. Buri wese akibona akabona ikigeragezo gikomeye, ariko yibutse imbaraga z'Imana, atakambira Imana, maze Imana nayo yumva gutakamba kwe. Amena. Maze iramusubiza. Reka twinjiremo maze dusome ijambo ry'Imana. Abayuda baterwa n'Abamowabu, Yehoshafati afatwa n'ubwoba atakambira Uwiteka. Yehoshafati abonye yuko yatewe ntabwo yicecekeye, ahubwo yatakambiye Uwiteka. Ese byagenze bite? Reka tubikurikirane. Hanyuma y'ibyo, ku murongo wa mbere, hanyuma y'ibyo Abamowabu n'Abamoni hamwe n'Abamewunimu batera Yehoshafati bajya kumurwanya. Ibitero ni byinshi. Aba Bamowabu bishyize hamwe n'Abamoni n'Abamewunimu, maze baravuga bati, reka dutere Yehoshafati
kandi tumurwanye ku murongo wa kabiri. Maze haza abantu babwira Yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse Isiriya hakurya y'inyanja, kandi dore bageze i Hasasoni Tamari ariho Enigebu. Yehoshafati yamaze kumva iyo nkuru ku murongo wa gatatu aratinya, yihata gushaka Uwiteka, ategeka Abayuda bose kwiyiriza ubusa. Shuti bavandimwe, Yehoshafati amaze kumenya ko ake kabaye, amaze kumenya ko atewe, agaterwa n'ibihugu bitatu byari byishyize hamwe, abona ntaho ari buze gucikira, abona ntaho ari buze guhungira. Maze Yehoshafati afata umwanzuro mwiza, yihata gushaka Uwiteka, ategeka Abayuda bose bati nimureke twiyirize ubusa maze dutakambira Imana yacu. Byagenze bite ku murongo wa kane? Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara, baturuka mu midugudu y'Ubuyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka. Mbese njye nawe iyo dutewe n'ingorane dukora iki? Abayuda bamaze kumenya ko batewe n'ibihugu bitatu bitandukanye, ntabwo bihutiye kujya gushaka nabo andi maboko hirya no hino nk'uko rimwe na rimwe tujya tubigenza, ntabwo bihutiye kujya gusaba umusaada hirya no hino, ahubwo bihatiye gushaka Uwiteka. Mbese njye nawe iyo dutewe n'ingorane, iyo dutewe n'ingabo nyinshi zije kuturwanya, dukora iki? Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya reka dufatire urugero kuri Yehoshafati, maze ubwo tuba tugwiririwe tukabona dutewe n'ibitero bikomeye biturutse hirya no hino, twe kujya tubanza guca hirya cyangwa guca hino ngo ndetse tugerageze kwirwanira? Erega n'ubundi twirwaniriye nta kabuza twatsindwa, ariko urwaniriwe n'Uwiteka uwo byanze bikuzaranesha. Ku murongo wa gatanu, Yehoshafati ahagarara mu iteraniro ry'Abayuda n'ab'i Yerusalemu yari mu nzu y'Uwiteka imbere y'urugo rushya, arasenga ati Uwiteka Mana ya basogokuruza bacu, ese si wowe Mana yo mu ijuru kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma ntawagutanga imbere. Haleluya! Yehoshafati hagarara mu iteraniro aravuga ati si wowe Mana yo mu ijuru, si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga, turabizi neza mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga. Haleluya! Yehoshafati arabimenya, atakambira Imana, maze mu gutangira gutakambira Imana kwe ari mu iteraniro rinini cyane, atangira kuvuga imbaraga no gukomera by'Imana, atangira kuvuga ngo ntabwo nitaye kuri biriya bibazo bije bimpangayikishije, ahubwo ndasobanukiwe, ndabizi neza ko mu kuboko kwawe harimo imbaraga, harimo ububasha. Amena. Mana yacu, ku murongo wa karindwi, Mana yacu, si wowe wirukanye abaturage bari muri iki gihugu mbere y'ubwoko bwawe bw'Abisiraheli, ukagiha urubyaro rwawe n'inshuti yawe Aburahamu mu kibi cyawe iteka ryose, maze bakakibamo kandi bakaba bubakiyemo izina ryawe ubuturo, bagasenga bati nitugerwaho n'ibyago ari inkota cyangwa igihano cyangwa mugiga ndetse n'inzara, tuzajya duhagarara imbere y'iyi nzu imbere yawe kuko izina ryawe riri muri iyi nzu, maze tugutakambira uko tuzaba tubabaye, nawe uzumva udutabare. Arakomeza arasenga ati nuko none dore Abamori, dore n'Abamowabu nabo ku musozi wa Seyiri abo wabujije Abisirayeli ko batera ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa, ahubwo bakanyura hirya ntibabarimbure, dore uko watwituye kuza kutwirukana muri gakondo yawe waduhaye kwazungura.
Mana yacu ntiwakwemera kubahana. Twebwe nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye, kandi tubuze uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. Nuko Yehoshafati atakambira Imana, nkabwira Imana ati muri ibi byose bitugose, muri izi ndwara zitugose, muri abo basirikare batugose b'Abamowabu n'Abamoni n'abo ku musozi wa Seyiri, aravuga ati twebwe nta mbaraga dufite twabasha kurwanya aba bantu. Ariko akomeza avuga ati Uwiteka Mana yacu ni wowe duhanze amaso. Uyu munsi wa none natwe byatugezeho, twagwiririwe n'ibyorezo byinshi, turagwirwa no guhangayika gukomeye, indwara hirya no hino zabaye nyinshi cyane, intambara mu miryango, intambara mu bana, uburwayi bukomeye, ibishyitsi hirya no hino, intambara zigaragarira amaso n'izitagaragara, ibyo byose byaraduteye. Ese twebwe dutabaza nde? Nuko Yehoshafati aravuga ati Mana yacu, twe nta mbaraga dufite zo kurwanya ibingi, ariko ni wowe duhanze amaso. Nshuti yanjye muvandimwe, nimureke natwe duhanga amaso Uwiteka. Ni ukuri twe nta mbaraga dufite zashobora kurwanya ibituzengurutse, izi ndwara z'ibyorezo, izi bibazo bitandukanye, ibibazo byo mu miryango, ibibazo by'abana, ibibazo by'ababyeyi batabana, twe nta mbaraga dufite zabirwanya, ariko nimureke dutakambira Imana yacu, tumere nka Yehoshafati, tuvuge tuti nta mbaraga dufite zahangana n'ibi bibazo, ariko Data wa twese ni wowe twiringiye. Murongo wa 13, nuko Abayuda bose bahagarara imbere y'Uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru. Ahangaha hatwereka yuko nta n'umwe wari usigaye, ahubwo bose uhereye ku mwana mutoya ukazana ku musore ukageza ku igikwerere ukagera ku basaza, bose bari bafashe umunsi wo kwiyiriza ubusa no gutakambira Imana yacu. Ese twebwe uyu munsi wa none tubifata dute? Mbese turabyumva kimwe n'abana bacu? Mbese turabyumva kimwe n'ababyeyi bacu? Kugira ngo dutakambire Imana mu bitugoye hirya no hino, mu bitugose. Yehoshafati yari umwami w'Abisiraheli, nawe yifatanya n'iryo teraniro maze batakambira Imana. Ku murongo wa 14, ubwo bari bagikomeje gutakambira Imana, ari umwana muto ari gutakambira Imana, ari umusaza ari gutakambira Imana, ari ufite imbaraga ari gutakambira Imana, ari ufite amava asukuma atakambira Imana. Maze ku murongo wa 14 haratubwira ngo maze umwuka w'Uwiteka aza kuri Yahaziyeli mwene Zekariya mwene Benaya mwene Yeyeli mwene Mataniya w'Umulewi wo muri bene Asafu, aho yari ari hagati mu iteraniro. Maze ubwo abantu bakomezaga gutakambira Imana, uyu mugabo Yahaziyeli yuzura umwuka w'Uwiteka aravuga ati nimwumve yemwe mwese, nimwumve yemwe Bayuda mwese, namwe baturage b'i Yerusalemu, nawe mwami Yehoshafati, uku ni ko Uwiteka avuze ati mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi, kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'Imana. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Shuti yanjye muvandimwe, natangiye mvuga ngo niba uri mu ruhande rw'Uwiteka kandi Uwiteka ndabizi neza azaba mu ruhande rwawe, mbese umubisha wawe yaba nde? Nuko Yahaziya yarabwirijwe n'umwuka w'Imana aravuga ati ntimutinye, mwe gutinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo mwabonye, kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'Imana. Shuti yanjye bavandimwe, ikibazo tujya tugira hanini ni uko dufata urugamba tukarugira urwacu, nyamara twari dukwiriye gufata urugamba tukarurekera mu maboko y'Imana. Uyu Yahaziyeli
yakomeje ababwira ati Uwiteka aravuze ngo ejo muzamanuke amena mubatere dore barazamuka haterera hagisise muzaba hasanga aho ikibaya giherera mu butayu bw'i Yeruweli muri iyo ntambara rero ntimuzagomba kurwana muzahagarare mwireme inteko gusa mwirebere agakiza Uwiteka azabaha yemwe Bayuda na Yerusalemu mwitinya kandi mwe kwiheba ejo muzabatere kuko Uwiteka ari kumwe namwe amena. Uyu munsi wa none urongera kubwirwa ngo witinya kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Shuti yanjye witinya, we gukuka umutima, we gukurwa umutima n'ibyo ubona hirya no hino, ahubwo turize imbere y'Uwiteka. Nuko bukeye bwaho bazinduka kare mu gitondo barasohoka bajya mu butayu bw'i Tekowa bagisohorayo. Yosafati atangira arahagarara avuga ati nimunyumve yemwe Bayuda namwe batuye i Yerusalemu, nizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa, nizere n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza. Nuko amaze kujya inama n'abantu ashyiraho abo kuririmbira Uwiteka bagahimbaza ubwiza bwo gukiranuka kwe, barangaje imbere y'ingabo bavuga bati imuhimbaze Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Batangira kuririmba no guhimbaza Uwiteka, batangira guhimbaza bararirimba, maze Uwiteka ashyiraho abo gucira igico Abamoni n'Abamowabu n'abo ku musozi Seyiri bari bateye u Buyuda baraneshwa. Kuko byagenze gute? Kuko Abamoni n'Abamowabu bahagurukijwe no gutera abaturage bo ku musozi wa Seyiri ngo babice babarimbure rwose. Nuko bamaze gutsemba Abiseyiri bahera ko barahindukana bararimburana. Nshuti yanjye muvandimwe, nta wamenya, icyo nzi nuko icyo nkwiriye nawe icyo ukwiriye ni ukuba mu ruhande rw'Uwiteka. Dukeneye kuba mu ruhande rw'Uwiteka. Nimurebe aba Bamowabu, nimurebe aba Bamoni ndetse n'abandi bari bari kumwe ubwo bari bateye Yerusalemu. Uwiteka yasezeranyije ab'i Yerusalemu kubatabara akabarwanira, maze ubwo yababwiraga icyo gukora yarababwiye ati nimugende nimushyireho amakorari atatu, nimushyireho abaririmbyi. Nawe reba abantu bagiye ku rugamba, bagiye ku rugamba rw'intambara ikomeye, maze bagatangira gushyiraho korari, bagacomeka ibyuma, bagashyiraho amabafure, bakaririmba, maze Uwiteka arabarwanirira. Kandi ni mu gihe yari yabasezeranije ati mwebwe mwihagararire gusa, ubundi murabona ibitangaza by'Uwiteka Imana. Imana igira neza. Nshuti yanjye muvandi, Imana igira neza. Maze ubwo bateraga gato ku musozi wa Seyiri, bamaze kuhanesha, bamaze kurimbura umudugudu, maze haba Moni n'Abamowabu basubiranamo, bashobore kuba barapfuye ibintu bari basanze ku musozi wa Seyiri, maze basubiranamo bararwana, bararwana. Abari bateye i Yerusalemu, abari bagambiriye gutera Yehoshafati basubiranamo, maze bararwana baramarana. Yehoshafati arimo aririmbira Uwiteka, amen, haleluya. Nshuti yanjye muvandimwe, hari byinshi bijya bidutera ubwoba, hari byinshi bijya biduhagarika umutima, ariko tabaza Uwiteka. Erega niwe wasezeranye ati ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Muri ibi bihe by'ibi byorezo bitandukanye, muri ibi bihe by'izi ndwara zidakira nyinshi ziriho, twebwe icyo dufite dukeneye gutabaza Uwiteka. Dukeneye kubana n'Imana yacu tukayereka ibitugoye, nawe yiteguye kuturwanirira kandi katuneshereza nk'uko yaneshereje Yosafati. Hanyuma Abayuda bageze ku munara w'abarinzi wo mu butayu basanga ingabo zose zabaye imirambirambaraye hasi, ari nta n'umwe wakitse ku icumu.
maze Yehoshafati n'ingabo ze bagiye kubanyaga intumbi bazisangamo iby'ubutunzi bwinshi n'iby'umurimbo n'ibindi byinshi. Ku munsi wa kane Abayuda bateranira mu kibaya cya Belaka bahashimira Uwiteka. Nicyo cyatumye aho hantu hahimbwa ikibaya cya Belaka na n'ubu, kuko bahashimiye Imana, kuko yari imaze kubarwanirira ikabaneshereza aho bihagarariye barimo bahimbaza Imana. Abayuda n'ab'i Yerusalemu bahera ko basubirayo uko banganaga, nta n'umwe ugize ikibazo. Yehoshafati bagiye imbere basubira i Yerusalemu banezerewe, kuko Uwiteka yabahaye kwishima hejuru y'ababisha babo. Maze i Yerusalemu bafite negeru n'inanga n'amakondera bajya ku nzu y'Uwiteka. Igitinyiro cy'Imana kiba ku bami bose bo muri ibyo bihugu. Ubwo bumvaga ko Uwiteka yarwanije ababisa b'Abisiraheli, nuko igihugu cya Yehoshafati kiratuza, kuko Imana ye yamuhaye ihumure impande zose. Amena. Nshuti yanjye muvandimwe, turi mu bihe bigaragara yuko bikomeye hirya no hino. Turi mu bihe aho abantu benshi bari kuvuga ibintu bitandukanye. Turi mu isi yuzuyemo intambara, turi mu isi yuzuyemo ibihuha byinshi. Ariko se turacyibuka imbaraga z'Imana? Erega imbaraga z'Imana ziracyahari. Ijambo ry'Uwiteka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 59, ni Uwiteka wereka umurongo wa mbere ukageza kwa kabiri avuze ngo: mbese ukuboko k'Uwiteka kwaraheze ngo narirwe gukiza? Mbese ugutwi kwe kwarapfuye ngo narirwe kumva? Ijambo ry'Imana rigakomeza rivuga ngo hoya, ahubwo gukiranirwa kwacu niko kutuma Uwiteka adashobora kutwumva, ndetse n'amatwi ntashobore kutwumva n'amaso. Kubera iki? Kubera gukiranirwa kwacu. Nshuti yanjye muvandimwe, tugeze mu gihe twari dukwiye kongera kwibuka imbaraga z'Imana, tukihana tumara amaje, maze tugasanga Uwiteka, tukiyeza, tugasaba Uwiteka katuboneza, maze tukongera tukibuka imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana ziracyahari. Imana yatabaye Yehoshafati muri kiriya gihe iracyahari. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cyaho cya 40, murongo wa 28 kugera ku wa 31, hari amagambo avuga ngo: mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka Imana, umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyihe intege abarambiwe? Reka dusabe Imana kugira ngo iduhe intege. Ndabona twese abantu benshi turambiwe ndetse turananiwe, nyamara ijambo ry'Imana ravuga ngo nihiha niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Ijambo ry'Imana rigakomeza rivuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko bategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga, bazasubizwamo intege nke, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Nshuti yanjye muvandimwe, Imana ifite imbaraga, Imana itwitayeho, Imana ikwitayeho. Reka muri uyu mwanya dusenge Imana yacu, tuyitakambire kugira ngo mu bitubaho, mu bigoye isi ifite, mu ngorane ziri hirya no hino, dutakambire Imana yacu kugira ngo imanukire kudutabara.